Mubonye n'umwanya mwavuga ku kirebana na bino bigo bitsura ubuziranenge bitatu byajyaga bimera nka ba bahigi benshi bayobya rya tungo uburari, ariko ubu byorohejwe. Bavuze yuko icyangombwa kimwe cy'ubuziranenge ikigo kibonye kiba gihagije. Byorohejwe gutumiza ibintu mu mahanga cyangwa kubyohereza, nta kubasaba byinshi kereka ibirebana n'imiti. Tukibaza tuti: nta kintu mubona gikwiye gukorwa no mu bikorera bananiza abakiriya babo, cyane cyane za banki usanga zituma umukiriya agenda uzana ibigaruka n'ibyo bamaranye igihe, ugasanga barongeye barabigutumye? Urwo rwari urugero. Murakoze. Yeah, impinduka muri guverinoma ntiziraba, ahubwo turacyari ku ntangiriro. Ndabivuga mpereye ko bihera ku bintu byinshi kandi n'imiterere y'igihe, imiterere y'igihugu, imiterere y'abantu, then n'icyifuzo cy'ubuyobozi bw'igihugu buba bwifuza ko twakora ibintu neza, nta guta igihe, bishoboye no kugabanya icyo bidutwara, icyo bidusaba, nabyo byose bikakubira hamwe. Uravuga rero impinduka zibaye muri iki gihe gishize, tuvuge mu mwaka ushize n'intangiriro uyu, byari bitaraba ku mpera y'umwaka ushize, ariko ari mbere gato y'amatora twagiyemo na nyuma yaho kurangiza uyu mwaka. Ariko ibyo byabaye hashize igihe impinduka isa n'iyatujeho gato. Ibyo rero bituruka mu kureba ikiba gikenewe muri icyo gihe. Ariko n'ubwo wambajije ikibazo, ugomba kuba ufite nawe uko ubibona cyangwa utekereza, cyane cyane binashingiye no ku bagiye bahinduka cyangwa bihindurwa. Ugomba kuba uvuga uti: ariko aha koko hari hakenewe. Ntabwo ngusabye ngo ubimbwire, ubigumane mu mutima wawe, ariko nzi ko ugomba kuba ureba aha ukavuga uti: ariko hariya, uti ahubwo baradutindiye, cyangwa ahandi uti. So, byose rero biva mu kugerageza, ariko dufite gushakisha gukora byinshi bishoboka, gukora ku muvuduko ushoboka kugira ngo bigabanye uburemere bw'ibibazo abantu bahura nabyo, byaba mu buhinzi n'ubworozi, byaba mu buzima, byaba mu burezi, byaba mu bikorwa remezo, byaba mu bikorera nyine nk'ibyo wari unavuze warangirijeho, nabyo ndaza kubisubiramo. Umuntu ahora ni nko kuba rwose ufite igishushanyo imbere yawe cy'ibintu byose uko biriho, uko bikorwa, babikora, hanyuma bikakwereka ikivuyemo, noneho bigashaka ngo uko wabirebaga, uko ibintu bigenda, ugira ibyo uhindura. Kuri jye, sinzi wenda ku bandi, wenda hari ukundi babibona, mu mikorere y'igihugu cyacu, mu gukorera igihugu cyacu, cya mbere nshyira imbere, mvuge ku giti cyanjye, ni abaturage b'u Rwanda. Barabona ibishoboka byose bikwiye uko dushoboye. Hari ibyo tutageraho, hari ibyo tutabona kubera ko tutanabishoboye, tugategereza igihe amikoro azabonekera wenda tukabikora. Ariko ku bihari, ku bishoboka, barabona ibyiza bikwiye uko bishoboka or not. Icyo ni kimwe. Ababikora. Barabikora uko bikwiye cyangwa bashyiramo amarangamutima yabo, bagakora ibintu uko babyumva, uko babishaka? Cyangwa okay, byaba biterwa se n'aho bari, bashobora gukora ahandi neza kurusha? Ibyo nabyo ukabinyura.